mwongeye kwirirwa mwe mudahwema kudukurikirana. Uyu munsi noneho mbazaniye amateka y'ikirangirire mu njyana ya reggae cyangwa se mu muziki ukozwe mu njyana ya reggae. Nkuko mwabibonye hejuru kuri titre, uyu nguyu nje kubabwiraho uyu munsi ni Bob Marley. Ubundi uyu mugabo yavukiye mu gihugu cya Jamaica ahagana tariki 6 Gashyantare mu 1945. Papa we yitwa Novo Marley, mama we akitwa Sidila Marley Buka. Papa we yari umusirikare akanabugenzuraho ubuhinzi bwakorerwaga, mu gihe mama we yari umuririmbyi n'umwanditsi w'indirimbo. Ubundi Bob Marley amashuri abanza yayize ku kigo cya Stepney Primary and Junior High School. Gusa ntibyaje gutinda akigira imyaka 10 yonyine papa we yishwe n'indwara y'umutima. Mu gihe Bob Marley yari akiri mu ishuri yiganye n'uwitwa Neville Livingstone, ariwe waje kumenyekana nka Bunny Wailer. Papa w'uwo nguwo nyuma waje no kubyarana na mama wa Bob Marley umukobwa abise Pearl. Ubu bushuti bw'abo basore babiri bwaje gukomeza kugeza ubwo bapanze no gushinga bande, ariko iyi bande ntibayikoze bonyine ahubwo bari bafatanyije na bagenzi babo. Abo bagenzi babo harimo uwitwa Beverly Kelso, Junior Braithwaite na Peter Tosh. Nyuma yo gushinga iyi bande ahagana mu mwaka w'1962 nibwo batangiye gusohora indirimbo nk'iyitwa Do You Still Love Me, Judge Not, iyitwa Tella n'iyitwa One Cup of Coffee. Gusa ziba zisohoye bafatanyije n'umuhanzi witwa Leslie Kong. Ntibyagarukiye aho ngaho, dore ko hagana mu mwaka w'1963 iyi bande yaje guhura n'ikibazo cyo guhindagura amazina. Ubundi batangiye bitwa The Wailing Rude Boys, iza guhinduka The Wailing Wailers, biza kurangira nyuma na nyuma abayise The Wailer. Gusa muri uyu mwaka ntago bahuriyemo no guhindura amazina gusa, ahubwo uyu mwaka niwo baje guhuriramo na nyiri rebo witwa Coxsone Dad. Nyuma yo kwemeranya ku mikorane n'iyo rebo ahagana mu mwaka w'1964 abitwa The Wailer nibwo basohoye indirimbo nyinshi zirimo nk'iyitwa Simmer Down n'iyitwa Under Coxsone Banner. Gusa nanone kandi mu wundi mwaka ukurikiyeho ubwo ni mu 1965 basohoye album yabo ya mbere ariyo yiswe The Wailing Wailers. Iyi album yabo The Wailing Wailers yari iriho indirimbo yakunzwe cyane yitwa Rude Boy. Ahagana mu mwaka w'1966 nibwo Junior Braithwaite n'uwitwa Beverly Kelso baje kuva muri bande bajya gutangira kariyeri solo. Gusa nanone kandi muri uwo mwaka tariki 10 Gashyantare nibwo Bob Marley yakoze ubukwe n'umugore we witwa Alfarita Constantina Anderson wo muri Kingston. Uyu mugore we na Bob Marley baje kubyara n'abana batatu, umwe bamwita Cadella, undi Ziggy, undi yitwa Stephen. Ntibyagarukiye aho ngaho kandi, dore ko The Wailers mu 1970 baje gusohora album yakunzwe cyane ku rwego rw'isi yose, ariyo album bise Soul Rebels. Iyi Soul Rebels bari barayifashijwemo n'umuhanzi wundi witwa Lee Scratch Perry. Ntibyagarukiye kandi mu mwaka w'1971 basohoye album ebyiri cyarimwe noneho. Izi album imwe yitwaga Soul Revolution, indi kitwa The Best of the Wailers. Nanone dore ko mu 1972 Bob Marley yasinye kontra n'iyitwa CBC Records yakoreraga muri London. Ntibyatinze kandi nanone Bob Marley yakoze tour kumwe n'umuhanzi w'umunyamerika witwa Johnny Nash. Iyi tour ikaba yarazengurutse ubwongereza bwose. Dore ko nanone ku bufatanye na Island Records The Wailer yasohoye album yiswe Catch a Fire hagana mu 1973. Iyi album yakunzwe cyane birangira igurishijwe amakopi 140,000. Nyuma yo gukora iyo album yitwa Catch a Fire igakundwa cyane, bahise bakora yitwa Burning. Iyi Burning yari indirimbo zakunzwe cyane nka I Shot the Sheriff. Ahagana mu 1974 nibwo inkuru yashenguye imitima ya benshi yabashije kubageraho. Inkuru nta yindi ubwo yari inkuru yuko iri tsinda rya The Wailer ryatandukanye. Iki gihe bamaze gutandukana, Bob Marley ntiyahise ahagarika umuziki, ahubwo yakomeje gukora kariyeri solo yiyita Bob Marley and The Wailer. Muri icyo gihe ari kwikorana cyangwa se ari muri kariyeri solo ye nibwo yaje gusohora album yiswe Natty the Dread, yari iriho indirimbo zakunzwe cyane nk'iyitwa No Woman No Cry. Ntiyacitse intege, ahubwo mu 1975 yaje gukora indi album yiswe Live.
Iyi album yayikoze ku bufatanye n'abanyamuryango bashya bo mu itsinda rye aribo Barrett witwa Tyrone Doni, Ali Anderson, Junior Marvin n'abandi babiri bavukanaga aribo Aston n'uwitwa Carlton. 1976 nibwo yakoze album yiswe Rastaman Vibration iriho indirimbo zakunzwe cyane nka Wall. Nibyagarukiyeho kandi dore ko kuva mu mwaka w'1977 kugeza mu 1978 yakoze album nka Exodus, Kaya n'iyitwa Babylon by Bass. Kuva 1979 kugeza 1980 yakoze album yiswe Survival yari igizwe n'indirimbo nka African Unity, Zimbabwe n'iyitwa Wake Up and Live. Uyu mugabo yaje gusohora indi album yita Uprising yari iriho indirimbo zakunzwe cyane nka Redemption Song n'iyitwa Forever Loving Jah. Itariki 11 Gicurasi 1981 ni itariki itazava ku mitima y'abakunda reggae kuko aribwo uyu mwami wa reggae witwa Bob Marley yitabye Imana. Nibwo yitabye Imana ku myaka 36 yonyine, nibwo rwose twabashije kuba twamubura abamukundaga bose. Ngiye bagezagaho amakuru ya Bob Marley. Ndurakoze Joe, mukomeze mudukurikirane mukanda subscribe, like, comment ndetse na share, munatubwire muri comment uwo mushaka kubutaha tuzabazanira amateka ye. Ngenda bakunda cyane, mwakoze kudukurikirana naho ubutaha.